Amahoro ya Yesu abane nawe muvandimwe. Ndagusuhuje cyane kandi nejejwe no kugushimira ko twabanye mu ruhererekane rw'ibyigisho rwari rufite umutwe uvuga ngo intwari mu kwizera. Twaragambiliye kwigana intwari 20 mu kwizera kandi rwose ndagushimira ko twabanye. Uyu ni umunsi wa nyuma aho tugiye kureba intwari ya 20 mu ntwari mu kwizera. Uyu munsi rero tugiye kwiga intwari mu kwizera nahawe mutuvuga ngo intumwa 12. Nubundi uri kumwe na Tuyisenge Elade. Dusenge. Mwami wacu mwiza, mu byo dukunda, tugushimiye ko abanye natwe mu ruhererekane rw'ibyigisho 20 twiganye tuvuga ku ntwari mu kwizera. Watwigishirijemo byinshi. Ubwo tugiye gushyiraho umusozo turagusaba ngo dushoboze kuboneka ku rutonde rushya rw'intwari mu kwizera za none wifuza gukoresha umurimo uheruka, maze kwerezo ry'urugamba tuzagusanganire turabaneshe. Nubundi nk'uko wagiye ubikora utubere umuyobozi muri iki cyigisho mu izina rya Yesu. Amen. Ndagira ngo dutangire tuganire ku ntwari mu kwizera, ariko twahaye umutwe uvuga ngo intumwa 12. Turazivugaho ibintu 8 maze dusoze. Ikintu cya mbere nshaka kubabwira ni umuhamagaro wabo. Ariko ndagira ngo kugira ngo tucyumve neza dusome Matayo igice cya 10 umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4. Haranditswe ngo ahamagara abigishwa be 12, abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Amazina y'intumwa 12 naya: uwa mbere ni Simoni witwaga Petero, na Andrea mwene se, na Yakobo mwene Zebedayo, na Yohana mwene se, na Filipo na Barutolomayo, na Toma, na Matayo umukoresha w'ikoro, na Yakobo mwene Alfayo, na Tadayo, ahandi ho muzasoma ko ari Yuda Tadayo, na Simoni Zelote, na Yuda Iskariote ariwe wamugambaniye. Ndagira ngo dufata akanya dutekereze kuri izi ntumwa 12. Tubanze tuvuge ku muhamagaro wabo. Nituvuga uburyo ari intwari mu kwizera, ndagira ngo mbanze mbabwira ubutwari bwabo butangiriza. Mwibuke ko Yesu wabahamagaye yari umuntu twakwita ko yari umuntu usuzuguritse, ndetse mu mvugo y'iki gihe tuvuze ko yari umuntu uri mu cyiciro cya mbere ntabwo twaba dutewe ku karere. Yari umuntu mu bigaragara wari mu cyiciro cya mbere, cya kindi gikeneye ubufasha bwa leta. Uwo muntu uteye utyo, utagiraga iwabo hasobanutse, utagiraga imodoka yo kugendamo, utagiraga ibiro, utagiraga inzu yo gutahamo, arabahamagara. Abantu baremera. Nituvuga intwari mu kwizera, mwumva ubutwari bwabo. Nubwo bagiye barangwa n'ubugwari, ariko umva ubutwari. Umuntu batazi, udafite ibintu bigaragara, arabahamagara ngo nimuze. Bamwe arababwira ngo nimuze nzabagira abarobyi b'abantu. Arabahamagara baremera. Umva kwizera. Nukuri tujya twiga intege nke z'abigishwa, ariko tukirengagiza kwiga kwizera bagaragaje mu itangira ry'umuhamagaro wabo. Yesu arabahamagara mukuri, nta bintu bihambaye Yesu yari afite byajyaga kubakurura, ariko bamugirira icyizere, baramwizera pe. Arabahamagara baremera. Icyo rero nicyo cya mbere nshaka kuzirikana. Twabonye ko burya kwizera ntabwo gukenera ibisobanuro. Kwizera ntabwo gukenera gutanga umugabo. Kwizera ntigukenera ibimenyetso. Rero ababigishwa narabakunze igihe natekerezaga kubigisha mu ntwari mu kwizera. Bemeye batabonye. Nubwo nyuma baranzwe n'intege nke, ariko bagaragaje ukwizera mu itangira ryabo. Reka tugire gito tubavugaho ku muhamagaro wabo. Igitabo cy'uwifuzwa ibihe byose paje 193 igika cya 4, ndakomeza ngeze paje 194 igika cya 3. Reka dusome. Ni mu cyigisho cya 30 kivuga ngo yarobanuye 12. Ndaza gusomamo amagambo make kuko ntabwo dufite umwanya munini. Reka twumve. Abo bigishwa bari baramaze igihe runaka bafatanya na Yesu umurimo, bakorana umurava. Yohana na Yakobo, Andrea na Petero na Filipo, Natanaeli na Matayo bari baromatanye nawe cyane kurusha abandi,
kandi bari barabonye byinshi mu bitangaza bye. Petero, Yakobo na Yohana bari bagikomeje kuba inkoramutima ze, basaga n'abahorana nawe, bitegereza ibitangaza yakoraga kandi bakumva amagambo ye. Yohana yabaye inkoramutima ya hafi ya Yesu ku buryo yaje kwitwa uwo Yesu yakundaga. Yesu yabakundaga bose, ariko Yohana yarushaga abandi umutima wo kwakira ibyo ababwira. Yari mutoya kurusha abandi, kandi yakinguriye Yesu umutima n'icyizere cyinshi nk'icy'umwana. Bityo yabaye uwo Yesu yitagaho cyane, kandi Umukiza yamukoresheje mu kugeza ku bantu be inyigisho ye yimbitse cyane y'iby'umwuka. Ku isonga rya rimwe mu matsinda intumwa zigabanyijwemo tuhasanga izina rya Filipo. Niwe wabaye umwigishwa wa mbere Yesu yategetse mu buryo bunonosoye ngo nkurikira. Filipo yakomokaga i Betesida mu mudugudu wa Andereya na Petero. Yari yarategeye amatwi ibyigisho bya Yohana Umubatiza, kandi yari yarumvise avuga ko Kristo ari Ntama w'Imana. Filipo yari umuntu ushakisha ukuri abivanye ku mutima, ariko agatinda kwizera. Nubwo yari yarasanze Kristo, uburyo yamubwiye Natanayeli bugaragaza ko yari ataremera neza ubumana bwa Yesu. Nubwo ijwi rivuye mu ijuru ryari ryaravuze ko Yesu ari umwana w'Imana, Filipo we yamufataga nka Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti. Yohana igice cya mbere umurongo wa 45. Nanone kutagira kwizera kwa Filipo kongeye kugaragara igihe abantu 5,000 bahazwaga ibyo kurya. Burya byari ukumugerageza igihe Yesu yamubazaga ati turagura he ibyo kurya ngo babone ibyo kurya. Igisubizo cya Filipo cyarimo kutizera. Yarasubije ati imitsima yagurwa idenariyo 200 ntiyabakwira nubwo umuntu yajyaho gato. Yohana igice cya 6 umurongo wa 5 n'uwa 7. Byababaje Yesu. Nubwo Filipo yari yarabonye imirimo ye kandi akiyumvamo imbaraga ze, ntiyamwizeraga. Igihe Filipo yari yarabonye imirimo ye, igihe abagira ikibazaga babazaga Filipo ibijyanye na Yesu, ntabwo yigeze aboneraho ngo abahuze n'Umukiza, ahubwo yagiye kubibwira Andereya. Nanone muri ya masaha aheruka yabanjirije kubambwa ku musaraba kwa Yesu, amagambo yavuzwe na Filipo yari ayo guca intege kwizera. Igihe Tomasi yabwiraga Yesu ati databuja ntuza wujya, inzira twayibwirwa n'iki? Umukiza yarabasubije ati nige nzira n'ukuri n'ubugingo, iyo bamwaramenye na data. Filipo yasubizanyije kutizera, aravuga ati databuja twereke data wa twese birabihagije. Yohana 14 umurongo wa 5 kugeza kwa 8. Bityo rero uwo mwigishwa wari warabanye na Yesu imyaka 3 yari afite umutima utinda kwemera kandi afite intege nkeya mu kwizera. Ikinyuranyo kinesheje cyo kutizera kwa Filipo cyari ukwiringira kumeze nk'uko umwana muto kwa Natanayeli. Yari umuntu ufite kamere itarimo uburyarya na busa, ufite kwizera gushikamye ku bintu by'ukuri bitagaragarira amaso. Nyamara Filipo yari umwigishwa mu ishuri rya Kristo, kandi umwigisha wakomotse ku Mana, yihanganiye kutizera kwe no gutinda kumva kwe. Igihe Mwuka Muziranenge yasukaga ku bigishwa, Filipo yahindutse umwigisha abitegetswe n'Imana. Yari asobanukiwe n'ibyo yavugaga, kandi yigishaga afite ibyiringiro byateraga abamwumvaga kwemera. Tujye kuri Yuda gatoya. Mu gihe Yesu yarimo gutegurira abo bigishwa guhabwa inshingano, hari umwe utari warahamagawe wababonetsemo. Uwo yari Yuda Isikariyoti, wiyitaga umuyoboke wa Kristo. Yarakataje aza imbere asaba ko yahabwa umwanya muri urwo rwunge rw'abigishwa. Yavuze akomeje kandi bigaragara rwose ko nta buryarya afite, ati mwigisha ndagukurikira aho ujya hose. Ntabwo Yesu yamwirukanye cyangwa se ngo amwakire, ahubwo yivugiye amagambo y'amaganya ati ingunzo zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya. Matayo igice cya 8 umurongo wa 19 na 20. Yuda yizeraga ko Yesu ari Mesiya, kandi mu gusanga intumwa ngo afatanye nazo yari yiringiye kuzabona umwanya wo hejuru mu bwami bushya. Ibyo byiringiro nibyo Yesu yari agambiriye gukuraho akoresheje kwiyita umukene. Ndagira ngo nzivuge mu ncamake izi ndumwa ku muhamagaro wazo, ariko hari icyo nshaka kubabwira.
Kristo igihe yahamagaraga abigishwa ntabwo yari akeneye abayoboke, ahubwo yari akeneye abigishwa. Ndagira ngo ikintu mukiteho, igihe Yesu yahamagaraga intumwa 12 ntabwo yari azihamagaye ngo zimubere abayoboke, ahubwo yari azihamagaye ngo zimubere abigishwa. Hano hari icyigisho twahigira gikomeye. Ndagira ngo mbibutse ko na misiyo y'itorero uyu munsi ntabwo ari ukugwiza abayoboke b'itorero, ahubwo ni ukugwiza abigishwa ba Kristo. Iki ni ikintu gikomeye nifuza kukubaza. Ese iyo wigenzuye ubona uri umwigishwa wa Kristo cyangwa uri umuyoboke wa Kristo? Hari itandukaniro rikomeye hagati yo kuba umuyoboke no kuba umwigishwa. Byasabye Yesu igihe cy'imyaka isaga 3 kugira ngo akure mu bigishwa yari yahamagaye, mu ntumwa 12 yari yahamagaye, abakuremo umwuka w'ubuyoboke abashyiremo umwuka wo kuba abigishwa. Ni ibintu bikomeye, kandi inzira byasabye Yesu kugira ngo abahindura abigishwa ni nayo nzira nawe ukeneye kugira ngo uhinduke umwigishwa wa Kristo. Ndakwibutsa yuko aba bigishwa bari abantu badashobotse, bari bafite imico itangaje. Bamwe bari ibirara, reka mbivuge ni, abandi bari ibisambo, abandi bari abanyamahane, abandi nuba ngo bari bafite imico itandukanye. Ariko ndagira ngo mbabwire ibanga Yesu yakoresheje. Yabahamagaye abazi, yarazi ko bamwe ari babi, bamwe bagira amahane, yari abazi rwose. Ariko yarazi neza yuko kubwo kubana nawe igihe kizagera bagahinduka. Haleluya. Ndagira ngo iki kintu cyumve, ntabwo nzi uko uteye, ariko ndagira ngo ngubwire, nuko waba mubi ntabwo wageza aha Petero. Uzi ko Petero, Yakobo na Yohana bari babi. Muribuka igihe kimwe bageze ahantu, bagiye ahantu Yesu bari baramaze kumenya ko ari umuntu ukomeye, nuko abantu banga kumwakira. Baravuga bati no, umva, vuga dutegeke umuriro umanuke mu ijuru bakongore. Yesu arabareba arababwira ati ntabwo muzi umwuka ubarimo. Rero Yesu yagiye abihanganira bihagije, ariko ntabwo yagiye abashushubikanya ngo nimugende, ntiyabaciriye witeka. Yarabihanganiye. Ikintu nakundiye Yesu, yihanganiye gutinda kumva kw'abigishwa, yihanganiye gutinda guhinduka kw'abigishwa, yihanganiye gutinda kwizera kw'abigishwa. Yarazi neza ko igihe kizagera bakemera. Niyo mpamvu mbona ibanga rikomeye twakwigira ku myigishirize ya Yesu n'imikorere ya Yesu ku ntumwa 12. Ndagira ngo tuhigire icyigisho gikomeye dusanga mu ndirimbo y'164 ivuga ngo nicaye imbere ya Yesu. Iragira iti, nicaye imbere ya Yesu mpabonera ihumure, ni ahantu h'igikundiro icyama nkayibera. Iyo nicaye imbere ye nimenyaho ubugoryi, kumuhanga amaso nibyo bimpa gukiranuka. Ndababwiza ukuri, izi ntumwa 12 kugira ngo babe abantu bazima, ibanga bakoresheje ni ukumara amasaha menshi bari kumwe na Yesu. Ntugizigere witega guhinduka niba utamara igihe kinini uri kumwe na Yesu. Ati iyo nicaye imbere ye nimenyaho ubugoryi. Muzasoma Petero igihe kimwe ubwo yari ari kuroba, maze Yesu amubwiye ngo jugunya urushundura, harujugunya abona amafi. Maze Petero agira iyerekwa aravuga ati databuja vaho ndi kuko ndi umunyabyaha. Ndagira ngo ubyumve, iyo umuntu ari imbere ya Yesu yimenyaho ubugoryi. Yesu hamaze igihe kingana iki? Ntabwo bisaba imyaka myinshi. Petero kugira ngo amenye ko ari umunyabyaha ntabwo byasabye ibinyejana, ahubwo Petero amaze kugira iyerekwa asobanukirwa burya ko umuri imbere ari Imana. Aravuga ati vaho ndi kuko ndi umunyabyaha. Rero ibanga, niba wifuza guhinduka kandi niba wifuza kubarirwa mu ntwari mu kwizera, biragusaba kujya umara igihe uri imbere ya Yesu. Igitero cya kabiri, kwicara imbere ya Yesu nta mahirwe arutayo. Niwo nsiga ibimbabaza nkumva ndutse rwose. Iyo nicaye imbere ye nkunda kumuganyira, nawe ababarana nanjye maze akampumuriza. Igitero cya nyuma, Yesu mpumugisha wawe dore ndategereje, ndeba n'imbabazi zawe menye kunyitayeho. Mu mutima wawe Yesu nyeza nkubonerere, bigaragarira abandi yuko mporana nawe. Birakwiye yuko umuntu yicara imbere ya Yesu. Yesu yagiye afata abantu bamwe akagenda abigisha mu byiciro.
yagiye yigisha, yatoranije bamwe muri bo, Petero, Yakobo na Yohana. Wakwibaza impamvu Yesu yabakundwakaje. Nta yindi mpamvu. Yabonye bari bakeneye ibyigisho byinshi birenze iby'abandi, bari bakeneye guhorana nawe amasaha menshi kuruta abandi. Kubera iki? Ntabwo ari uko bari bitangaza, ahubwo kamere yabo yari mbi cyane ugereranije n'iy'abandi. Niyo mpamvu numara kwigenzurisha ibyanditswe byera ukabona uri mubi kurusha abandi, nta rindi banga nakurangira, uzamarane na Yesu igihe kinini. Kuko Petero, Yakobo na Yohana babandi bari babi kuruta abandi, kubera kumarana igihe kinini na Yesu, babandi bari babi kuruta abandi bahindutse beza kuruta abandi. Haleluya. Rero abantu bizabatungura amasaha uzajya umarana na Yesu. Abantu igihe kizagera, umuririmbyi araririmbye igitero cya nyuma aravuga ngo, ndebana imbabazi zawe menye kunyitayo, mu mutima wawe Yesu nyeza nkubonerera ijambo nashakaga, bigaragarira abandi yuko mporana nawe. Birakwiye ko abantu babimenya kuhorana na Yesu. Bazabimenyera hehe? Mu mvugo yawe, mu myambarire yawe, muri in your daily business, muri gahunda zawe za buri munsi, mu mirimo yawe ya buri munsi. Ariko niba imibereho yawe itagaragaza ko uhorana na Yesu, nta kabuza iki cyigisho gikwiye gutuma kigwamiriza yuko kubana na Yesu birahindura. Abigishwa, izi ntumwa 12 bari abantu badashobotse, bari babi, bari birara, bari abantu bateye ubwoba, abicanyi, ibisambo, ariko kubera kubana na Yesu barahindutse. Ariko hari umwe muri butahindutse, uwitwa Yuda. Uwitwa Yuda ntiyigeze ahinduka. Igihe cyarageze guhinduka biranga. Byagenze bite? Byarangiye nabi kubera yuko yari imanitse. Turaza kubivugaho, ariko reka mbabwire ikintu gikomeye ku mpamvu z'uko Yesu yamuhaye. Muzasoma mu bitabo bitandukanye harimo wifuzwe byose ngo Yesu yajyaga amuha ibyigisho byihariye atahaga abandi, akamwihererana, akamwigisha wenyine kugira ngo arebe ko umutima we wahinduka. Uzamve. Ariko nta kintu byigeze bitanga. Niyo mpamvu igihe cyageze agasimburwa. Dusoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 21 kugeza 26 amagambo avuga ngo, nuko muri abo twagendanaga iteka ubwo umwami Yesu yari akiri muri twe, uhereye ku kubatiza kwa Yohana ukageza ku munsi Yesu yadukuriwemo azamuwe, bikwiriye ko umwe aba umugabo hamwe natwe wo guhamya kuzuka kwe. Bahitamo babiri, umwe ni Yosefu witwaga Barsaba, uwo bahimbye Yusto, undi ni Matiyasi. Barasenga bati, mwami Imana umenya imitima y'abantu bose, werekane utoranije muri aba bombi ab'intumwa ahabwe uyu murimo Yuda yataye akajyahe. Barabafindira ubufindo bufata Matiyasi, nuko abaranwa n'intumwa 12. Birangira rero abo Yesu yamaranye nawe igihe, abo yigishije imyaka isaga 3, birangira hari umwe winangiye umutima, afata umwanzuro wo kuzarimbuka, afata umwanzuro wo kuzasangira na Satani umuriro wateguriwe Satani n'abadayimoni be. Birangira ikibwirizwa no kwihangana kwa Yesu gupfuye ubusa, imbabazi za Yesu zipfa ubusa, umusaraba wa Yesu upfa ubusa, amaraso ya Yesu apfa ubusa. Birangira arimbutse. Ariko ndakwibutsa yuko ubwami bw'Imana ntibuzabura bujyamo, kandi umusaraba ntabwo uzabura bugirira akamaro. Matiyasi yari yiteguye kugira ngo amusimbure. Ingingo ya mbere rero yavugaga ngo umuhamagaro wabo, ndagira ngo tuyigireho ikintu gikomeye, turebe ko Yesu yabahamagaye ntacyo abaciye. Yabahamagaye atabanje kureba ko bize amashuri menshi, atabanje kureba yuko wenda ari ibitangaza, oya, ahubwo yabahamagaye mu ntege nke zabo. Yabahamagaye bafite ya mico yabo. Ntabwo yabahamagaye babanje kuba intungane, ahubwo yabahamagaye ngo abatunganye. Nk'uko twabisomye n'ubundi mu gitabo cya Rengera Ubuzima volume ya mbere page ya 12, amagambo yavuga ngo iyo Imana igiye gutoranya abagabo n'abagore bazayikorera, ntibanza kubaza ko ari abakire mu by'isi, ko bafite amashuri ahambaye, cyangwa se ko ari intyoza mu kuvuga,
ahubwo irabaza iti nk'uko ayo magambo noneho abivuga, aravuga ngo mbese bagendana kwicisha bugufi kugira ngo mbigishe inzira zanjye, mbese nashyira amagambo yanjye mu kanwa kabo, mbese bazanyirikana nk'uko bikwiye. Imana ishobora gukoresha umuntu wese ubikwiriye igihe cyose ishobora gushyira umwuka wayo mu mutima we. Rero igihe yabahamagaraga nta kindi kintu yitaye uretse kuba yabona umwanya mu bugingo bwabo. Niyo mpamvu Yuda Yesu yamubwiye ati ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya. Iyo rero Yesu agiye guhamagara abantu, ahamagara abantu nibura yabona harambika umusaya mu mitima yabo. Rero nawe ndagusabira ngo Yesu ubwo amaze igihe kirekire yarabuze icumbi, umufungurire abone icumbi wawe, abona harambika umusaya. Mbese wawe afite harambika umusaya ntabwo mbizi, ariko ukurikije ibyigisho twize ni ukuri amahirwe yo kubona icumbi wawe ari kugenda arangira. Ukeneye gufata umwanzuro ukamwegurira icumbi, akabona harambika umusaya mu bugingo bwawe. Ikintu cya kabiri tugiye kuvuga kuri izi ntumwa 12 tuzigiraho ni expectations zabo. Niba ngo hari ibyo bari biteze kuri Yesu, nagira ngo mbabwire yuko expectations z'intumwa 12 ibyo bari biteze kuri Yesu bwari ubwami bw'iyi si. Ariko ndagira ngo mbabwire Yesu yigeze abaca intege. Yesu ndamukunda, hari igihe akomeretsa kamere y'umuntu kugira ngo ahinduke cyangwa se yige. Yesu igihe kimwe abigishwa babanye nawe, nubwo nababwiye ko bagaragaje kwizera bagitangira, ariko reka twumve Matayo igice cya 19 umurongo wa 27 kugeza umurongo wa 30. Maze Petero aramubaza ati dore twebwe ko twasize byose tugagukurikira, none se tuzamera dute? Yesu arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu gihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya, ubwo umwana w'umuntu azicara ku ntebe y'icyubahiro cye, namwe muzicara ku ntebe 12, mucire imiryango 12 y'Abisirayeli imanza. Umuntu wese wasize urugo cyangwa bene se cyangwa bashiki be cyangwa nyina cyangwa abana cyangwa amasambu kubw'izina ryanjye azahabwa ibiruta inshuro 100, kandi azaragwa n'ubugingo buhoraho. Ariko benshi b'imbere bazaba inyuma, kandi ab'inyuma bazaba b'imbere. Rero igihe kimwe inshuro nyinshi bajyaga babona Yesu nta bwami bw'iyi si afite mu bitekerezo bye, bakagenda babona Yesu yagiye abona okaziyo, akabona uburyo bwo kwimika ubwami bw'iyi si, ariko bikagenda bakabona ntabwo biri gucamo, bakabona ntabwo biri kugenda neza. Ibyo rero bituma bagenda bibaza ibibazo, ariko uyu muntu mubyibuke izi ntumwa 12 basize imiryango yabo, basize imirimo yabo, bagiye bagira ibyo basiga, nuko bakibaza. Bari biringiye yuko bamwe Yuda yari yiringiye, urumva Yuda yari yarize ibintu bigendanye n'amafaranga, yari yiringiye yuko azaba boss, kandi abigishwa bumvaga banejejwe no kubana na Yuda kuko Yuda yari umuntu ukomeye. Wenda ntabwo nabibasomeye, ariko reka mbasomere ukuntu bumvaga Yuda. Igitabo cy'Uwifuzwe byose page 94 haranditswe ngo, igika cya 4 haranditswe ngo abigishwa bifuzaga cyane ko Yuda aba umwe muri bo. Yari afite igitinyiro, afite gukenguza bihambaye ndetse n'ubushobozi bwo gushyira mu bikorwa, maze bituma abigishwa bamuratira Yesu nk'umuntu wari kumwungiriza bikomeye mu murimo we. Batunguwe no kuba Yesu yaramwakiriye asuherewe cyane atyo. Impamvu ni iyi: Yesu ntabwo ubwami bwe bwari ubw'iyi si. Iki ni kimwe mu bintu byabatunguye. Bo bifuzaga ubwami bw'iyi si, expectations zabo kwari uko bagira ubwami bw'iyi si. Bari babangamiwe n'ubwami bw'Abaroma, gukandamizwa n'Abaroma. Bari bakeneye yuko nabo babiganzura, ariko bakajya bibaza bati no ko twasize byose tukagukurikira tuzahembwa iki? Bari biteze nuba ngo Yesu ntabwo yigeze, nuba ngo yabatwaye gakeya. Abarimu n'abigisha n'ababwiriza, iki nicyo gihe ngo twigire kuri Yesu. Iyo urebye ukuntu Yesu yagiye yihanganira abigishwa izi ntumwa 12 akagenda abasubiza, urabona igisubizo abasubije hano, abahaye imvange, abahaye kameranje. Urabona arababwiye ngo wasize ABCD azahabwa, wasize ibi azabigororerwa inshuro 100, ibi noneho agahita ababwira ngo mu gihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya. Urumva hano abagejeje, nuba ngo ashatse ntabwo ahise aberurira ababwira ngo no, ntabwo gihe ibyo ngibyo byo kubagorora muri ubu buzima bihari, ariko kugira ngo bakarume
abasubije hari akajambo agobetsemo ariko ntabwo bashoboraga kukumva, akababwira ibyo bazahabwa, akongeraho ngo ikindi azahabwa n'ubugingo buhoraho. Abigishwa bakaba batuje igihe gito, ariko igihe cyagera bakabona n'ubundi ubwami bw'iyi si kuri Yesu ntibuhari, bakagenda bacika intege, ariko bakagenda babona ibyo akora bakavuga bati no, uyu muntu nyamara azaba umuntu ukaze. Bakagenda babona kandi ibintu bigenda neza, ariko mu kuri aba bigishwa bari ab'isi pe, ntabwo ubwami bw'ijuru, ubwami bw'umwuka ntabwo bwari muri bo. Byasabye Yesu imyaka 3 isaga ngo abigishe iby'ubwami bw'umwuka. Birashoboka yuko twaseka ababigishwa, izi ntumwa 12 tukaziseka, ariko ndagira ngo mbabwire abantu benshi bemera Yesu w'ubwami bw'iyi si kuruta uko bemera Yesu w'ubwami bw'ijuru. Ntabwo wenda nzagira amahirwe yo kubigisha icyigisho kimwe kitubwira ngo icyazanye Yesu. Abantu benshi bakunda Yesu ubakiza uburwayi, bakunda Yesu w'iyi si kuruta uko bakunda Yesu w'umwuka. Ni ikibazo rero. Nagira ngo mbabwire hari ibyo bari biringiye Yesu uzabakiza uburwayi, Yesu uzabaha imyanya yo hejuru, Yesu uzabagurira imodoka, Yesu uzabacecekeshereza abanzi babo, Yesu uzatuma bagira ijambo mu isi. Ntibari bakeneye Yesu uzatuma bagira ijambo mu ijuru. Ushobora gusanga nawe ari uko uteye, ariko ndagira ngo dukomeze tubigireho. Ikintu cya gatatu nshaka kubigishiriza kuri aba bigishwa, izi ntumwa 12, ni ikintu nise ngo kirogoya mu ntumwa 12. Nayise kirogoya, nabyise kirogoya mu ntumwa 12. Biratangaje cyane. Reka mbabwire, kirogoya nshaka kuvuga ku ntumwa 12 ni umusaraba. Uyu musaraba yari inkuru mbi kubigishwa ku ntumwa 12. Mu matwi yabo ntibari bakeneye ijambo rivuga umusaraba, no, ntabwo bari barikeneye, ariko ntiwagombaga kubura rwose. Ariko dusoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo igice cya 26, tubona Yesu asengana mu ari Getsemani. Tubona bafata Yesu umurongo wa 47 kugeza 56, bafata Yesu akibivuga. Yuda umwe muri abo 12 azana n'igitero kinini gifite inkota n'inshyimbo giturutse ku batambyi bakuru n'abakuru ubwo bwoko, ariko umugambanira yari yabahaye ikimenyetso ati uwo ndi busome niwe uwo mumufate. Uwo mwanya yegera Yesu aramubwira ati na amahoro mwigisha. Aramusomagura. Yesu aramubwira ati mugenzi wanjye kora ikikuzanye. Maze baraza basumira Yesu baramufata. Umwe muri abo bari kumwe na Yesu arambura ukuboko akura inkota ye ayikubita umugaragu w'umutambyi mukuru amuca ugutwi. Maze Yesu aramubwira ati subiza inkota yawe mu rwubati rwayo, kuko abatwara inkota bose bazicishwa inkota. Mbese wibwira yuko ntabasha gusaba data akanyoherereza abamarayika nonaha basaga legiyoni 12? Ariko rero bibaye bityo ibyanditswe byasohora bite kandi ariko bikwiye kuba. 5:5. Uwo mwanya Yesu abaza igitero ati harya muhurujwe no kumfata nk'uko muzira umwambuzi mufite inkota n'inshyimbo? Nicaraga mu rusengero iminsi yose nigisha, kuki mutamfashe? Ariko ibi byose bibereyeho kugira ngo ibyanditswe n'abahanuzi bisohore. Nuko abigishwa bose baramuhana barahunga. Ndagira ngo mbabwire, umusaraba yari ikirogoya ku ntumwa 12. Bari ibyo bari biringiye ubwami bw'iyi si. Bamwe bari biringiye kuba abanyamabanga cyangwa se ababitsi b'igihugu b'ubwami bwa Yesu. Abandi biringiye kuba ba premier ministre, abandi bari biringiye kuba abambasaderi, abandi bari biringiye kuba abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga, abandi bari biringiye byinshi, ariko babona hajemo umusaraba. Mbega ikintu cyarabarogoye bose baramuhana. Bari biringiye, bari bazi ko Yesu yakoze ibitangaza byinshi. Igihe babonaga bamufashe bikemera, bakamukubita inshyi bikemera, bakamubamba bikemera, bakamujombagura imisumari bikemera. That was a bad news. Yo yari inkuru mbi, yari inkuru mbi kuri bo. Uwo munsi bamufasheho, it was a Black Friday to them. Uwo wa gatandatu bamufasheho wari umunsi mubi, wari umunsi nk'uyu uri Friday, nk'uyu munsi wo kwitegura isabato. Wari umunsi mubi, it was black, cyari umukara kuri bo.
ariko Yesu yarazi yuko nubwo bigaragara yuko ari black isa n'umukara, ariko yarazi ikizabivamo, yari kirogoya. Ntabwo abigishwa bigeze banezezwa n'umusaraba. Umusaraba yari inkuru mbi kuri bo, baramuhana. Usomye igitabo cy'Uwifuzwe byose batubwira yuko hari abigishwa bagiye bamuba hasi. Wamubaye hafi cyane mu bigishwa ni wa wundi wamukundaga cyane nawe akamukunda, ni Yohana. Kandi undi muntu wamubaye hafi by'igice ni umuntu witwa Petero. Petero yaramukundaga, ariko birira tubwira ngo akagenda arenga henguka. Abandi baramuhana barirukanka. Bavandimwe, umusaraba yari inkuru mbi kubigishwa, ariko mukuri nubwo byasaga naho ari inkuru mbi, yari umugisha kuri bo. Muzakurikira icyigisho nigishije kiri kuri YouTube kivuga ngo nubwo bisharira birimo umugisha. Iyi yari inkuru isharira kubigishwa, ariko nubwo byashariraga wari umugisha kuri bo. Rero ingingo ivuga ngo kirogoya ku ntumwa, navugaga uburyo umusaraba yari inkuru mbi batashaka kumva kuri bo, ariko mukuri yari inkuru nziza. Ahubwo reka njye ku ngingo ya 4 mbabwire nyuma y'umusaraba hari icyo nshaka kubabwira. Aba bantu ababigishwa dusoma ibyakozwe n'intumwa, igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Yesu yari yabahaye itegeko, arababwira ngo mugume mu murwa. Reka mbabwire, ba bandi bari bahanye Yesu baramubambye. Hirya yo kumubamba umunsi wa mbere urashira, umunsi wa kabiri urashira, ariko Yesu icyo mukundira yari yarababwiye ngo ku munsi wa gatatu nzazuka. Ariko ibyo byose bari barabyibagiwe. Akaga kabateye kutizera. Buriya hari igihe kigera ibibazo bikagukuramo no kwizera wari ufite, bikagukuramo imbaraga, bikagukuramo ibyiringiro, bikagukuramo umucyo wari ufite, bikagukuramo ibyanditswe byera. Umunsi wa mbere urashira, wa kabiri urashira, wa gatatu urashira, haba ngo haboneka n'umwigishwa n'umwe wajya ku gituro ngo arebe ko Yesu yazutse. Ahubwo umugore wa wundi Yesu yakijije, wa wundi yababariye ibyaha, Mariya, ajya ku gituro asanga umwami we yazutse. Niwe wagiye kubitangariza abandi, maze abandi nabo baraza bahageze basanga n'ukuri. Maze icyari Black Friday gihinduka a Bright Sunday, gihinduka a Joyful Sunday. Ahari kuwa nyuma h'umukara, ahari kuwa nyuma hababaje, ahari kuwa nyuma h'intimba, abari bafite intimba batungurwa n'uwa mbere w'ibyishimo, uwa mbere w'umunezero, uwa mbere wo kurabagirana. Maze ibyishimo birabasaga, maze umwami wabo arabiyereka, arabakomeza. Dusoma Bibiliya itubwira uburyo byagenze, barakomera. Dusoma noneho Yesu yagumanye nabo iminsi itari mikeya, abigisha, bahugura, banezerewe. Noneho muri icyo gihe bamaranye nyuma yo kuzuka kwe, nicyo gihe bahinduye expectations zabo. Abari bafite expectations z'uko ubwami bwa Yesu ari ubw'isi, noneho imyumvire yabo irahinduka. Ibyo bari biteze kuri Yesu birahinduka. Bibuka ko yababwiye ngo ubwami bwanjye si ubw'isi. Noneho bajya bahinduka. Nuko Yesu bamubona arazamuka, arababwira ati, Marika arababwira ati, uwo mubonye uko mubonye agenda niko azagaruka. Noneho Yesu hari ikintu yari abibwiriye, ababwira yuko azagaruka. Ndagira ngo mbabwire, barakomera. Abari babaye ibigwari, abari bihakanye Yesu barakomera. Ikintu mbabwira gikomeye, bajya mu cyumba cyo hejuru, abarebanaga ingwe baturirana ibyaha, barababarirana icyaha cyose bagishyira ku ruhande, bicisha bugufi, barihana, baratura ibyaha byabo. Maze igihe cyagenwe gisohoye, umwuka w'Imana arabamanukira, maze buzuza umwuka wera nk'uko Imana yabisezeranye. Kuko Yesu yari yarababwiye muri Yohana 16 ngo nzabohereza undi mufasha wo kubana namwe. Uwo mwuka w'ukuri naza azabemeza, azatsinda abisi, abemeza iby'icyaha, birangira bahawe imbaraga. Muvandimwe, ndagira ngo ubwire igitangaza cyabaye ku munsi wa Pentecote nikitaba ku mutima wawe rwose, nkubwije ukuri, ubugingo buhoraho nushaka ubusezereho cyangwa uhindura ingamba, ukeneye kongera kubona igitangaza cyakorewe kuri Pentecote. Abari babi, abari abicanyi, abari ibisambo bakakira umwuka wera, bamaze
bamaze kugenderwa n'umwuka wera, umwuka w'Imana agatorosha mu mitima yabo, maze icyaha kigahishuka, bikarangira bamenye uburyo bahemutse, bagahishurirwa ibyabo, bikarangira biyunze n'Imana, icyaha cyabo kigahishuka, maze bagashyira ku ruhande, bagasabana imbabazi. Ibyo bikwiye kuba inkuru mpamo ku bugingo bwawe. Nawe nutakira uyu mwuka wera, rwose nawe ibyo witeze kuri Yesu bizaba ari iby'isi gusa, uzaba witeze ubwami bw'isi gusa, ndetse n'imibereho yawe izaba iy'isi. Ariko nuramuka wakiriye umwuka wera, igitangaza cyakorewe intumwa 12, cyakorewe intumwa 11, kuko Yuda yari yavuyemo, igitangaza cyakorewe abigishwa nawe kikagukorerwa, rwose nikitakubaho, ubugingo buhoraho uzaba buri kure. Ndakubwiza ukuri, dufite isezerano ry'uko habaho deuxième Pentecote, hakabaho Pentecote ya kabiri, nawe ukagira mu mahirwe yo kwakira umwuka wera. Kandi rwose tuvugisha ukuri, iyo udafite umwuka wera mu bwami bwa Kristo, uba ntacyo uri cyo, uri zeru. Rero birakwiye yuko ingingo yitwa kwihana, kwabarwa ibyaha, kwatura ibyaha, kwakira umwuka wera bihinduka ingingo itari inshoberamahanga kuri wowe, niba wifuza kuba intwari mu kwizera muri iki gihe giheruka. Tubona abigishwa noneho expectations zahindutse, vision yahindutse, icyerekezo cyahindutse, ibyo bari biteze byahindutse, noneho babaye abantu bashya, bagize icyerekezo gishya, bagiye mu murimo. Tubona Petero asobanura ibyabaye kuri Pentecote, abemeza ibya Yesu. Tubona abantu 3,000 bahindukirira Imana mu munsi umwe. Tubona Petero na Yohana bakiriza ikirema ku irembo ry'urusengero. Tubona bagenda bakora umurimo mu buryo bw'igitangaza. Tubona Imana igenda ibongerera abakizwa. Tubona kandi ibitangaza bikoreka, abari bigwari mu kwizera bahinduka intwari mu kwizera. Icyabagize intwari gikomeye nuko bakiriye umwuka wera mu bugingo bwabo. Nagiye nkubwira nti birakwiye ko haboneka urutonde rushya. Twagiye dusoma ibya Abaheburayo 11 tukabona urutonde rw'intwari mu kwizera. Nagiye mvuga nti birakwiye ko haboneka urutonde rushya rw'intwari mu kwizera z'uyu munsi, kandi urwo rutonde ukwiye kurubonekaho. None kugira ngo uhinduke intwari mu kwizera biragusaba iki? Biragusaba igitangaza intumwa zakorewe ku munsi wa Pentecote. Ese kuko birashoboka yuko abandi b'ibigwari bihakanye Yesu, bahanye Yesu, babandi bahinduka intwari? Icyabashoboje ni kimwe, n'ukwakira umwuka wera. Urutonde rushyashya rukenewe rw'intwari mu kwizera ruzagibwaho n'umuntu wese wakiriye umwuka wera muri. Iyo utagira umwuka wera, rwose ibyo ukora byose ntibiba bizwi mu ijuru. Ibibwirizwa ubwiriza, amaturo utanga, amafaranga utanga, byose ntibigera mu ijuru. Imigani 15:8, igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira kuwiteka, ariko gusenga k'umukiranutsi kuramunezeza. Biradukwiye yuko twakira umwuka wera kugira ngo tugire agaciro imbere y'Imana. Rero navugaga nyuma y'umusaraba yuko bahinduye icyerekezo, bahindura imyumvire, bahindura imibereho, bahindura ubuzima, maze bakira Imana muri bo. Umwuka wera arabamanukira kandi baba biteguye gutaha Kanani yo mu ijuru. Icya gatanu gikomeye, kuko bari bamaze kuba intwari, bahisemo gusenya ubwami bwa Satani. Barabusenya koko, Satani arabarakarira, uburakari bwe arabugaragaza, maze babaha imibereho imuhamye, irwanya Satani. Baramurwanya bihagije, maze bamaze kubaka ubwami bw'Imana, bamaze guhama, maze gushinga idini ya Kristo by'ukuri, barabaye abigishwa kandi baragiye guforoma n'abandi bigishwa. Satani abahemba ikintu gikomeye, abahemba kubica nabi. Birababaje, abahemba kubica nabi. Ubundi ahemba ati nuko bigenda. Reka turebe, ngiye gukoresha igitabo kivuga amateka y'intumwa za Yesu n'urupfu zapfuye. Ngiye guhera ku ipaje 49. Ngiye kubabwira gato amaherezo y'intumwa 12 bapfuye bate, za ntumwa. Reka twumve amaherezo y'intumwa Petero. Reka twumve. Petero yishwe n'Abaroma ku ngoma y'umwami Nero mu mwaka wa 67 nyuma ya Kristo. Yapfuye abambwe macuri, umutwe uri hasi, amaguru ari hejuru, biturutse ku cyifuzo cye, kuko atabemereye kubambwa nka shebuja Kristo akunda kandi yubaha. Abaroma bahereye ko bamukorera ibyo yisabiye, ariko bumiwe ku bw'icyo cyifuzo kirimo no gusuzugura urupfu. Byanditswe na William Stewart mu gitabo cyitwa The Search for the 12 Apostles ku rupapuro rwa 66 mu Cyongereza.
mbere yo gupfa kwe yongeye kwibuka icyaha gikomeye yakoreye umwami we cyo kumwihakana imbere y'abanzi b'umusaraba, maze yicuza bwa nyuma asaba umukunzi w'imbabazi. Ibi birerekana ko Kristo yamubabariye kera, ariko we nyuma y'imyaka 30 yari ataribabarira byuzuye, ahubwo yahoraga yivumagura uko yibukaga ubugwari bwe. No ku bana b'Imana bizabaho mu minsi ya nyuma y'akarengane. Satani azajya abereka ibyaha bihariye kera nk'ibitarigeze bihanagurwa mu bitabo byo mu ijuru. Igishimishije nuko izo nyuro ntawe zizasubiza inyuma, ahubwo azaba bibukije ko bakwiriye kongera kwicunuza n'akantu kose batibukaga cyangwa batamenye ko ari icyaha. Simoni Petero apatyo ibyo birarangira. Intumwa Andereya yapfuye ate? Andereya yishwe mu mwaka wa 69 nyuma Kristo, yicirwa i Patras hagati y'Uburusiya n'Ubugereki mu mujyi wa Akaya. Yicishijwe n'umwami waho witwa Aegeates, abambwe ku musaraba. Uyu mwami w'umugome yabanje kumwingingira kwihakana Kristo ngo aticwa, ariko bibi by'ubusa. Abonye yanze, ategeka ko bamubamba aboheshejwe imigozi, ariko nta musumari n'umwe bamuteye, kugira ngo azaba bari igihe kirekire gishoboka. N'ubundi ni muri cya gitabo cyitwa The Search for the 12 Apostles, mu page 66 mu Cyongereza. Koko rero Andereya yamaze iminsi 3 abambwe ku musaraba ufite ishusho ya X, ariko akomeza guhamiza Yesu abazaga kumushungera kugeza no gose. Kuva icyo gihe umusaraba ukoze inyuguti ya X witwa Andrew's Cross cyangwa se La Croix de Saint André. Byavuye mu gitabo cyitwa Nouveau Dictionnaire Biblique cya 961 page 37. Dore amagambo ya nyuma y'intumwa Andereya abambwa: nyakira Yesu Kristo, we niboneye uwo nkunda kandi nkaba ndi muri we. Akira umwuka wanjye kugira ngo nduhukire mu mahoro yawe. Arangije ayo magambo aranogoka, maze umukristo witwa Maximira ajyana umurambo we arawushyingura. Turi kwiga intwari mu kwizera. Vanimwe, igihe tuvuga ibi tuba twibuka amagambo avuga ngo Yesu Petero yandikira Timoteyo ngo icyakora abashaka kujya bubaha Kristo Yesu bose bari muri icyakora abashaka kujya bubaha Imana bari muri Kristo Yesu bose bazarenganywa. Ndagira ngo twumve, turi kumva babaye intwari ariko bakagira amaherezo Satani akabica nabi. Turebe intwari yitwa Yakobo. Yakobo uyu niwe wabimburiye izindi ntumwa kwicwa ubwo yateragurwaga ibyuma arizo nkota kugeza apfuye, bitegetswe n'umwami Herode Agripa wa mbere mu mwaka wa 44 nyuma Kristo. Mu byakozwe n'umwaka gice cya 12 umurongo wa mbere. Iri gicwa rya Yakobo wari umukuru w'itorero ry'i Yerusalemu ryanejeje abayuda cyane, bashimagiza umwami niko gushekerwa afata na Petero kugira ngo azamwice mu birori bya Pasika benda kwizihiza. Itsinda ry'abasenga ryatangiye kumusengera kumanywa na nijoro, maze yari bwicwe. Marayika mukura mu nzu y'imbohe, kandi yari arinzwe n'abasirikare 16. Soma ibyakozwe n'umwa 12 umurongo wa 3 kugera 19. Ibi nabyo byerekana ubwoba intumwa zateraga abami n'abategetsi, kuko umuturage w'umusivili atagomba kurindwa n'abasirikare 16 bose bafite intwaro, kandi we nta nimwe afite. Iyo ni intumwa Yakobo. Reka twumve intumwa Yohana. Kumve intumwa Yohana. Kumve intumwa Yohana. Yohana uyu ari wa wundi ibye byayobeye abantu. Reka twumve. Niwe wenyine mu ntumwa za Yesu wapfuye azize urw'ikirago cyangwa uburwayi bitewe no gusaza cyane. Amateka avuga ko mu mwaka w'ijana nyuma Kristo ku ngoma y'umwami Nerva yari akiriho agapfa nyuma yaho gato. Muri cya gitabo n'undi cyitwa The Search for the 12 Apostles, page 109 n'ijana. Uwo ni Yohana, wa wundi Yohana w'urukundo. Wa wundi ntabwo muvuzeho byinshi ko baramutwitse ntiyapfa, ahubwo ava muri abagasore ajya gukorera umurimo i Patimo. Reka mvuga ahubwo intumwa yitwa Filipo. Yiciwe ahitwa Hierapolis muri Turukiya y'iki gihe. Bamubambye ku giti cy'umusaraba, hanyuma bamutererayo amabuye kugeza apfuye. Ibyo byakozwe n'abatambyi
b'ikigirwamana cy'inzoka nini cyane abo muri uwo mujyi basengaga kandi bakayitura amaturo. ubwo Filipo yageraga muri uwo mujyi yasanze abatuye aho basenga ikiyoka kinini cyari aho, kandi abatambyi b'iryo dini bagahabwa amaturo. arebye ubuhumyi n'ubujiji bw'abo bantu, ahita ategeka mu izina rya Yesu Kristo icyo cyoka cyasengwaga nk'Imana kirazimira, bayoberwa aho kigiye. Nicyo cyatumye abatambyi b'iryo dini babura imibereho maze bamasha kwihorera. Bakimuterera amabuye ku musaraba, yarababariye arabasengera kandi asaba Yesu kwakira ubugingo bwe. muri cya gitabo n'ubundi cyitwa The Search for the 12 Apostles, page noneho 123. intumwa noneho Barutolomayo, uyu ni wa wundi nyine witwa Natanayeli. twumve yiciwe mu ntara ya Azerbaijan mu cyahoze ari Ursus, mu mujyi wa Arbak cyangwa se Arabanopolis, ariyo Derband muri iki gihe. nyuma yo kumara imyaka 16 muri Armenia avuga ubutumwa, yapfuye bamwunyeho uruhu cyangwa se bamuharuyeho uruhu. amaze guhinduka inyama nsa, bamubamba bamucuritse nka Petero, nyine head downward. aguma atyo kugeza ashizemo umwuka, hari mu mwaka wa 68 AD nyuma ya Kristo. muri cya gitabo n'ubundi The Search for the 12 Apostles, page 133 n'139. reka twumve intumwa noneho yitwa Thomas. intumwa yitwa Thomas yahereye ubwo yihatira kwigisha no guhindura abami n'abatware bo mu Buhinde, cyane cyane abitwa Aburahimis bo mu miryango ya cyami, bakaba n'abatambyi b'idini ya Hinduism ya yindi senga inka. Ababurahimi babonye idini yabo igiye gusenyuka kubwo kubura abayoboke, biyemeje kumwica maze bagaba igitero kijya kumushakisha. bamusanga ku musozi arimo gusenga, baramutangatanga, bamuteragura amabuye, yituye hasi, bamuteragura amacumu, arapfa. uwo musozi yiciweho bahise bawumwitirira kugeza na n'ubu witwa Setoma cyangwa se Mutagatifu Thomas. ukaba uherereye ahitwa Mirapol mu gihugu cy'Ubuhinde. muri cya gitabo cyitwa The Search for the 12 Apostles, page 159 kugeza 160. reka turebe uyu Yakobo wari umukoresha w'ikoro. twumve amaherezo ye. urupfu rwa Matayo ruvugwa mu buryo bwinshi kandi butandukanye. bamwe babanje kuvuga ko yazize ubukirago, abandi bavuga ko yaciwe igihanga, ariko amakuru y'impamo nuko ku ngoma y'umwami Domitiano bamuteraguye ibyuma kugeza apfuye. byavuye mu gitabo cyitwa Sacred and Legendary Art mu page 142 n'143. reka noneho twumve mwene Alfayo, Yakobo mwene Alfayo. twumve amaherezo y'uyu witwa mwene Alfayo Yakobo. Yakobo yatewe amabuye n'abayuda bene wabo kugeza apfuye, bamuhora kubwiriza ibya Yesu kandi batabishaka. byavuye mu gitabo cyitwa Containing of the Apostles ya kabiri EA ku papuro rwa 264 na 266. reka noneho twumve iyi ntumwa yitwa Yuda Tadeyo. amaherezo ye, Yakobo yatewe amabuye n'abayuda bene wabo kugeza apfuye, bamuhora kubwiriza ibya Yesu kandi batabishaka nawe. muri cya gitabo nari maze kuvuga Containing of the Apostles ya kabiri EA, page 234 na 266. reka noneho twumve sorry narisubiyemo uwo narimaze kuvuga, ahubwo reka twumve uyu Yuda Tadeyo. twumve yiciwe mu gihugu cy'Ubwongereza mu ntara yitwa Kaisto, ubwo bamubambaga ku musaraba ku itegeko ry'umuromani witwa Catus Decianus wategekaga iyo ntara y'Ubwongereza. hari mu kwezi kwa gatanu k'umwaka wa 61 nyuma ya Kristo. mu gitabo cyitwa The Drama of the Lost Disciples, page 157 kugeza 159. reka twumve Yuda Iskariyoti umugambanyi. amaherezo ye, Yuda Iskariyoti yapfuye yimanitse ku giti, ari byo bivuga kwiyahura.
igihe yimanikaga uburemere bwe bwaciye umugozi yari yimanitseho maze yikubita hasi arasandara, maze imbwa zitangira kurya bimwe mu bice by'umubiri we. Igitero cy'abantu bari bashagaye Yesu bajya kumubamba nibo barundarunije bimwe mu bice by'umubiri we. Imbwa zisigaje babishyingura aho ku nzira iruhande rw'igiti cyumye yimanitse. Wifuzwe byose paje 440. Mbega ko bitangaje, Yesu ajyanywe inyabihanga kubambwa, yaciye ku ntumbi ya Yuda, imbwa zirimo kuyitanyagura. Mbese waruzi ko umuntu ashobora kubira icyuya akugambanira ngo ugirirwe nabi bikarangira gutanze kujya aho yashakaga kugushyira? Muhanga Yesu yari yaravuze ibya Yuda Isikariyote mbere ko uzagambanira umwana w'umuntu arutwa n'inda yavuye mu Matayo 26 umurongo wa 24. Reka mbabwiye, navugaga kuri iyi ngingo narindi kuvugaho itubwira amaherezo y'intumwa 12. Impamvu nyivuze ni iyi: ni intwari nyine. Intwari ntigamburuzwa n'amakuba. Ubundi baca umugani ngo iminsi niguhema ntikaguhemuze. Banambye ku Mana bayigumaho, kandi uretse Yuda abandi bose bahamije umwami wabo kandi bapfuye gitwari, babaye intwari mu kwizera. Bibiliya irambwira mu Byahishuwe igice cya 2 umurongo wa 10 ngo ujye ukiranuka ugeze gupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Abandimwe, igihe twitegura gusoza icyigisho cyacu, ndagira ngo nongere mbabwire icya 6 twakwigira kuri izi ntumwa. Icya 6, inshingano y'intumwa 12 ni yacu uyu munsi. Iyo dusomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo igice cya 28 umurongo wa 19 no 20, Bibiliya irambwira ngo nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Ndagira ngo mbibutse, intumwa 12 inshingano zahawe zarayikoze kandi zayikiranutsemo, ndetse n'ikimenyimenyi kashe bateye ku murimo wabo babihamishije n'amaraso. Mbese waba witeguye guhangana n'ibyo nawe mu minsi iri imbere? Bibiliya iratubwira neza icyakora abashaka kujya bubaha Imana bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. Vandimwe, nyine twize intwari mu kwizera kugira ngo abantu bitegure kugaragaza ubutwari bwabo bibaye ngombwa mu minsi iri imbere, babe biteguye no kubihamya bakoresheje kwigana izi ntumwa 12. Vandimwe, ni by'ukuri twahisemo Kristo, ako ndagira ngo mbabwire, dukunda Kristo bingana iki? Dukunda Kristo ku buryo twareka akazi kubwe? Dukunda Kristo ku buryo twasiga umuryango tugatana nawo kubwe? Dukunda Kristo kugeza ubwo twakwangwa baduhora iryo zina? Dukunda Kristo ku buryo twakwemera no kumuzira tukamena amaraso nk'uko intumwa 12 zabigenje? Vandimwe, turacyari kure cyane. Dukeneye imbaraga y'Umwuka wera, dukeneye imbaraga mu mbura muhindo n'iyitumba kugira ngo tube twiteguye guhamya Kristo no matter what it cost, uko byadusaba, ikiguzi byadusaba cyose. Reka mbabwire icya 7, igihe twigira kuri izi ntumwa 12. Cya 7 twigira kuri izi ntumwa 12 ni ikintu nanditse mvuga nti ameza adasanzwe ari hafi. Ameza adasanzwe ari hafi. Matayo 26 umurongo wa 27. Reka mere 26 ngeze 29 aranditswe ngo bakirya Yesu yenda umutsima arawushimira arawumanyagura, aho abigishwa be arababwira ati nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. Yenda igikombe aragishimira arakibaha arababwira ati munywere kuri iki mwese, kuko aya amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo babarirwe ibyaha. Ariko ndababwira rwose yuko ntazanywa ku mbuto z'imizabibu mbere none nkageza umunsi nzasangirira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Ndasubiramo umurongo wa 29. Ariko ndababwira rwose yuko ntazanywa ku mbuto z'imizabibu mbere none nkageza umunsi nzasangirira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Ndagira ngo mbabwire, ameza adasanzwe ari hafi.
Yesu yibwiriye abigishwa aravuga ati no, ntabwo nzongera gusangira namwe, sinzongera kunywa kuri ibi keretse umunsi nzaba mbonanye namwe mu bwami bwo mu ijuru. Muvandimwe, uwo munsi uri hafi, uwo munsi uri hafi ubwo tugiye kubona round table, tugiye kubona ameza y'umuzenguruko, ameza y'uruziga, tugiye gusangira n'umwami wacu. Ndagira ngo ariko nkubwire icyitonderwa. Iyo dusomye mu Byahishuriwe 3:20, Bibiliya tubibwirira ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Ndagira ngo nkubwire, niba utarasangiye na Yesu ukiri kuri iyi si, ntiwitege kuzasangira nawe mu bwami bwo mu ijuru. Yesu arifuza gukingura umutima wawe. Amagambo yabwiye Yuda avuga ngo ingunzu zifite imyobo, ibiguruka mu kirere bifite ibyari, ku mwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya, nayawe uyu mwanya. Mbese wakwemerera Yesu akabona icumbi mu bugingo bwawe? Wakwemerera Yesu akabona icumbi mu mutima wawe? Niby'ukuri amatiku afite icumbi wawe, inzangano zifite icumbi, business ifite icumbi wawe, ariko umwana w'umuntu yabuze aho kurambika umusaya. Uyu munsi uramutse umwemereye, yakwinjira iwawe agatangira gusangira nawe. Abamuhaye karibu, abemereye icumbi uwo mwami, nibo babwirwa yuko aya magambo ari ayabo. Ariko ndababwira rwose yuko nazanywa ku mbuto z'imizabibu, mpereye none nkageza umunsi nzasangirira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Mbese waba wemerera Yesu ngo abone icumbi wawe? Niba waramwemereye, ishime witere hejuru, vuba bidatinze tugiye gusangira n'umwami wacu. Mbese ibyo birori ujye ubikumbura? That's my greatest desire. Icyo nicyo cyifuzo cyanjye giheranije, nawe gikwiye kuba icyawe. Turarushye, iyi si iratunanije, dukeneye gusangira n'umwami wacu. Ibiryo tuzarya, ivino tuzanywa, inyuranye n'ibya hano ku isi, iby'ijisho ritigeze ribona, ibyo gutwi kutigeze kumva, umva nibyo twateguriwe. Kandi imibabaro yo muri ubu buzima ntacyo ntitwayigereranya n'ibyiza twateguriwe. Mbega umunsi mwiza, rendez-vous naho ngaho. Nagira ngo nsoreze ku butumwa bw'ibyiringiro. Yohana igice cya 14 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3. Yesu yibwirira abigishwa arababwira ati nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, iyaba adahari mbabwiye, kuko ngiye kubategurira hanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Niba ushaka kumva mu buryo burambuye ibi ngibi, ndakurarikira niba wumva Icyongereza gukurikira icyigisho nigishije ejo, kiri kuri YouTube, gifite umutwe uvuga ngo he is surely coming soon. Nukuraraje bidatenze, ushobora kugikurikira ukumva nukuri uburyaje bidatinze. Naganiraga ku isomo ryo mu Byahishuriwe rivuga ngo dore ndaza vuba. Naganiriyemo ibintu bitatu, ucyumva ushobora kugikurikira, ariko nukuri Yesu wari yivugiye ngo nzaga ko mbajyane. Uwo mwami ari hafi kugaruka. Ubwo n'ubutumwa bw'ibyiringiro. Ndagira ngo twibaze muvandimwe, twibaze we twabanye muri ibi byigisho by'intumwa 10 by'intwari mu kwizera. Ndagira ngo dusoze ibi byigisho by'intwari mu kwizera ngusomera amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Maranatha mu Cyongereza page 98, ni version mu 976. Ndagira ngo unkundire ukurikira aya magambo. Reka tuvuga ko uyu munsi Kristo araboneka ku bicu byo mu ijuru. Ninde witeguye kumusanganira? Reka dufate ko twajyanwa mu bwami bw'ijuru uko turubu. Mbese twaba twiteguye gufatanya n'abera b'Imana, tukabana amahoro mu muryango w'umwami, mu bana w'umwami w'ijuru? Mbese witeguye urubanza ute? Mbese wamaze kwiyunga n'Imana? Mbese ukorana n'Imana? Mbese twiteguye gusanganira umwami? Bishobotse ko twemererwa kwinjira mu ijuru nk'uko turi. Ni bangahe muri twe bashobora kureba Imana? Ni bangahe muri twe bambaye umwambaro w'ubukwe? Ni bangahe muri twe badafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi kintu gisa gityo? Ni bangahe mu by'ukuri bakwiye guhabwa ikamba ry'ubugingo? Ntabwo umwanya w'icyubahiro umuntu afite ari wo umugira umuntu, ahubwo Kristo uri mu mutima niwe ubashisha umuntu kuba akwiriye guhabwa ikamba ry'ubugingo ritangirika. Vandimwe, ndagira ngo aka kanya ubwo dusoje ibyigisho byacu byatubwiraga intwari mu kwizera, ndagira ngo nongere nkwinginge, ni ukuri dusaba Imana kugira ngo itwakire, kandi nkwifurije kuzaboneka mu bwami bwo mu ijuru uko
ariko niko gusenga kwanjye nisabira nawe gusabira mu izina rya Yesu. Mwami wacu mwiza, mubyeyi dukunda, tugushimiye ko abanye natwe mu byigisho 20 byigisha intwari mu kwizera. Wari ufite umugambi wo kwandika urutonde rushya rw'intwari zikiriho, udushoboze kuboneka kuri urwo rutonde, udushoboze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Wakurikira ibi byigisho wese mwifuje kuzakubona ubwo uzabugarutse, tubisabiye ubuntu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.